Reka nkwifuriza muri dukomeje kubona ku Mvano TV tubashimiye ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho ubusobanuro bw'inzozi zose zirekeranye n'uburiri. Mu buzima busanzwe kimwe cya gatatu cy'ubuzima tubaho cyangwa tuba tuzabaho tukimara turyamye. Kurota rero inzozi zijyanye n'uburiri nabyo bikunda kubaho ku bantu benshi. Hano muri iyi nkuru tukaba tuje kubagezaho ubusobanuro butandukanye bw'inzozi ushobora kurota zirekeranye n'uburiri. Icya mbere, kurota ubona uburiri bwanduye shaka gusobanura ko ubu uzahura n'uburwayi. Hari ibintu bimwe na bimwe muganga azagukuraho cyangwa se hari ibintu byinshi bazakubwira guhagarika biturutse ku burwayi. Nuzabona uburiri bwanduye mu nzozi zawe rero bizakubwire yuko bishoboka ko umubiri wawe ngo wenda kugwa mu bibazo bishobora gutuma hari amabwiriza amwe n'amwe uhabwa n'abaganga y'ibyo ugomba kwitwararika. Noneho kuri tubona uburiri busukuye cyangwa busa neza shaka gusobanura ko uzahura n'ibyishimo mu rukundo rwawe cyangwa nyuma yo gushaka. Urugero, urukundo wubatse cyangwa urugo wubatse nyuma y'igihe kirekire rukaba rugiye kukubera umutuzo cyangwa se ijuru ritoya, mbese ibintu bikaba biri ku murongo uko wabyifuzaga mu myaka yatambutse. Niho uzashobora kurota rimwe na rimwe kubona uburiri busa neza cyangwa butunganyije. Kubona uburiri bwuzuyeho ibintu bishaka gusobanura ko uzahura n'urukundo rukomeye cyane. Wenda hari umuntu wabonye ukumva uramukunze ukaba utangiye kwinjira mu nzira zatuma muhura cyangwa se mukegerana kugira ngo rwa rukundo rubyare umusaruro. Kubona uburiri burebereye aho noneho ni ukuvuga buri vide cyangwa empty shaka gusobanura ko ubu uzababazwa. Urugero, wenda ukaba uzakora ikintu ariko kikarangira muri situation zikugoye cyangwa se nk'umukunzi wawe akaba yagutenguha mu buryo utateganyaga. Mbese kubona uburiri bubereye aho mu nzozi zawe bishaka kuganisha ku kubabazwa. Kubona uburiri noneho wikoreye ngo ushaka gusobanura ko ahazaza hawe hazaba heza cyane. Mbese hari ibintu byinshi byiza bitangaje biba bigutegereje mu minsi iri imbere. Kubona uburiri budatunganyije cyangwa budashashe neza byo bishaka kuvuga ko uzumva amakuru atagushimishije kandi ababaje. Noneho kuri uturyamye mu buriri wenyine ushaka gusobanura ko uzicuza amahirwe yo watakaje cyangwa wonye ukayapfusha ubusa. Nanone kuri uturyamanye n'umuntu muhuje igitsina ni ukuvuga kuri umusore uryamanye n'undi musore cyangwa uri umukobwa uryamanye n'undi mukobwa shaka gusobanura ko haba hari abantu uzasaba imbabazi kubera yuko warabitwayeho nabi. Nuza rero turyamanye n'abandi bakobwa cyangwa abandi bahungu uzatekereza uburyo wari ubaniyemo bagenzi babo. Nanone kuri turyamye mu buriri hamwe n'uwundi muntu mutandukanyije igitsina shaka gusobanura ko ubu uzafata umwanzuro ukomeye cyane kandi ngo ukaba uzagira aho werekeza ubuzima bwawe muri rusange. Mbese ugafata umwanzuro wahindura ubuzima bwawe neza cyangwa nabi. Nanone kuri utubona umuntu w'umunyamahanga cyangwa umuntu utazi mu buriri bwawe bishaka gusobanura yuko uba ugomba kwitondera uburyo wahisemo bwo kugera ku ntego wihaye cyangwa se ku migambi wapanze. Nanone kuri utu ushaka kubyuka ariko ntibigukundire mbese kwibyutsa mu buriri bikunaniye bishaka gusobanura ko ngo uba uzatsimbarara ku bitekerezo byawe niyo haba hari abantu bakugiriye inama y'uburyo wabyitwaramo ngo uba utazubahiriza ubusabe bwawe. Kuri utuzirikanyije n'uburiri byo ushaka gusobanura ko uba utifitemo ubushobozi bwo kuba wagenzura ibibazo byose uri guhura nabyo mu buzima bwawe muri rusange. Nanone kuri uta wicaye ku buriri ushaka gusobanura ko uba wishimiye cyangwa se wiyakiriye mu buryo ubayeho muri iyo minsi. Nanone kuri uturi guhoberera umuntu ku buriri ushaka gusobanura ko hagiye kuba intangiriro nshyashya y'ubuzima bwawe mu bijyanye n'urukundo hamwe no kubana n'abantu. Wenda uzabona inshuti nyinshi nshyashya zikuhindurira ubuzima cyangwa se uzabona umukunzi mushyashya ubuzima bukaba bushyashya. Nanone ngo mu gihe waba warashatse ushobora gusobanura ko ushobora kuba ugiye guhindura uburyo witwaragamo kuwo mwashakanye kandi bizakugirira akamaro. Kurota noneho ukorera imibonano mpuzabitsina ku buriri bishaka gusobanura ko ubuzima bwawe mu bijyanye n'urukundo butaguhagije. Wenda umukunzi wawe cyangwa se uwo mwashakanye akaba hari uburyo ariko kwitwaraho bigaragara ko atari ko wabyifuzaga ku buryo byatuma wumva hari ikibura mu buzima bwawe. Kuri uturi kubyuka mu buriri bw'undi muntu ushaka gusobanura ko uba uzahindura imyumvire wari wifiteho. Urugero, niba wari wifitemo akantu ko gucika intege ukaba muri iyo minsi wahindura ibitekerezo ugahinduka umuntu ukomeye kandi uhamye mu mitekerereze ye. Kuri uta wihisha munsi y'uburiri byo ushaka gusobanura ko muri iyo minsi ubwoba ari bwo buri kukugenzura mu buzima bwawe. Mbese wakageze icyo ukora ukikuramo akantu ko kugira ubwoba ngo kubera yuko ubwoba buba buri kukuganza mu mibereho yawe ya buri munsi. Tugushimire dukomeje kubana ku Mvano TV twari turi kurebera hamwe ubusobanuro bw'inzozi zose zerekeranye n'uburiri.
ni inkuru twakesha urubuga dreamgrocery.com. Nawe inzozi wifuza ko tugusobanurira ubicishe munsi y'inkuru umwanya ugeneye gucamo ibitekerezo tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi. Turabashimiye. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugereho ku gihe. Turabashimiye.